Umunsi wa 11, guhinduka inkoramutima y'Imana. Ubwo twunzwe n'Imana kubw'urupfu rw'umwana wayo wadupfiriye tukiri abanzi bayo, none ubwo tumaze kungwa nayo, tuzarushaho gukizwa urubanza rw'iteka kubw'ubugingo bwe. Abaroma igice cya 5 umurongo wa 10. Imana ishaka kuba inkoramutima yawe. Imibanire yawe n'Imana igira amasura menshi atandukanye. Imana ni umuremyi wawe, ni umwami wawe na shobuja, umucamanza, umucunguzi, data, umukiza n'andi mazina menshi. Ariko ihame rishobora kugutungura ni ukumva ko Imana ishaka kuba inshuti yawe. Muri Edeni tubona imibanire y'Imana n'abantu itarimo amakemwa. Adamu na Eva bagiraga ubucuti magana n'Imana. Nta mihango bagiraga, nta myiteguro cyangwa idini, hariho ubucuti busanzwe hagati y'Imana n'abantu yiremeye. Kubera ko nta bwoba cyangwa umutima wacira urubanza Adamu na Eva bagiraga, bishimiraga Imana nayo ikabishimira. Ubundi twaremewe kubana n'Imana ubudatandukana, ariko nyuma yo gukora icyaha ubwo busabane bwavuyeho. Hari abantu bake mu isezerano rya kera batubwira ko bahawe umugisha wo kwitwa inshuti z'Imana. Mose na Aburahamu babita inshuti z'Imana. Dawidi bamwita umuntu umeze nk'uko umutima w'Imana ushaka. Yobu, Enoki, Nowa bari bafitanye ubucuti bwihariye n'Imana. Ariko gutinya Imana usanga aribyo bigaragara cyane mu isezerano rya kera kuruta ubucuti. Aho Yesu aziye yahinduye byose. Ubwo yarihaga ibyaha byacu ku musaraba, wa mwenda wo mu rusengero washushanyaga gutandukana n'Imana kwacu watabutsemo kabiri uhereye hejuru ukagera hasi, byerekana ko byongeye gushoboka kwegera Imana. Aho abatambyi bo mu isezerano rya kera bamaraga amasaha n'amasaha bitegura kwegera Imana, twe ubu dushobora kuyegera igihe cyose. Bibiliya iravuga ngo ubu dushobora kwishimira ubucuti bushya bw'igitangaza dufitanye n'Imana, byose kubera iby'Umwami wacu Yesu Kristo yadukoreye atugira inshuti z'Imana. Ubucuti n'Imana bushobora kubera ubuntu bw'Imana n'igitambo Yesu yadutangiye. Ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo. Hari indirimbo ya kera ivuga ngo Yesu ni inshuti yacu, ariko mu by'ukuri Imana iduhamagara kugirana ubucuti n'ubusabane n'abagize ubutatu: Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera. Yesu yaravuze ngo sinkibita abagaragu kuko umugaragu atazi ibyo shebuja akora, ahubwo mbise inshuti kuko ibyo numvise kuri Data byose mbibamenyesheje. Ijambo inshuti yakoresheje muri iyi nteruro ntabwo rivuga umuntu usanzwe muziranye gusa, ahubwo barikoresha iyo bavuga umuntu w'inkoramutima wizerwa. Niryo jambo bakoresha bavuga umusore uherekeza umukwe, cyangwa se abantu bibyegera umwami yiyegereza akabizera nk'inshuti. Mu ngoro z'abami abagaragu bagomba kwitarura kure y'umwami, ariko inshuti ze zibyegera zigira hafi zikavugana nawe, zikamugeraho ndetse bagasangira n'amabanga. Kumva ko Imana ishaka kungira inshuti magara birangora kubyumva, ariko Bibiliya iravuga ngo Uwiteka ni Imana ifuhira ubucuti bwanyu nayo. Imana yifuza cyane ko tuyimenya bya hafi. Mu kuri yaremye isi ndetse ikurikiranya amateka, harimo na buri kintu cy'ubuzima bwacu, ari uburyo bwo kugira ngo dushobore kuba inshuti zayo. Bibiliya iravuga ngo yaremye amahanga yose y'abantu kandi irema isi mu buryo ishobora guturwaho, ishyiraho ibihe ihana abantu aho kuba kugira ngo bashake Imana, atari ugukabakaba mu mwijima gusa, ahubwo ngo bashobore kuyibona. Kumenya Imana no kuyikunda niyo mahirwe akomeye twahawe, kandi kumenywa no gukundwa niwo munezero uhebuje w'Imana. Imana iravuga ngo wirata yirate ko yamenye akansobanukirwa, kuko ibyo ari byo nishimira. Biragoye kumva ukuntu hashobora kubaho ubucuti hagati y'Imana ishobora byose, itaboneka kandi itunganye muri byose, n'umuntu ufite byinshi adashyitsa kandi akaba umunyabyaha. Biroroshye kumva imibanire hagati y'umutware n'umugaragu, cyangwa se hagati y'umuremyi n'ikiremwa, ndetse wenda hagati y'umubyeyi n'umwana. Ariko nasobanura nte ko Imana ishaka kuba inshuti yanjye? Iyo twitegereje ubuzima bw'ababaye inshuti z'Imana muri Bibiliya, twiga amabanga 6 yo kugira ubucuti n'Imana. Turareba amabanga 2 muri iki gice, andi 4 tuzasesengura mu gice gikurikira. Uburyo bwo guhinduka inkoramutima y'Imana. Icya mbere, guhora uganira nayo. Ntuzigera ugirana ubucuti bukomeye n'Imana kuko kujya mu rusengero rimwe mu cyumweru, cyangwa kuko kugira igihe cyo kwihererana nayo rimwe ku munsi. Ubucuti n'Imana bukura uko ugenda uvugana nayo ibyo uhura nabyo byose mu buzima. Birumvikana ko ugomba kugira akamenyero ko guhura n'Imana buri munsi mu buryo bwo gusenga no gusoma ijambo ryayo, ariko Imana yo yifuza ibirenze umubonano umwe muri gahunda zawe za buri munsi. Ishaka ko uyiha umwanya muri buri kintu ukora, muri buri kiganiro, muri buri kibazo, ndetse no muri buri gitekerezo. Ushobora kuganira nayo umunsi wose ubudatuza, ukayibwira buri kintu urimo gukora cyangwa icyo urimo gutekereza buri kanya. Gusenga ubudatuza bivuga kuvugana n'Imana iyo urimo kugura ibintu, utwaye imodoka, ukora akazi kawe, cyangwa se ikindi cyose waba uhugiyemo. Benshi bibeshya ko kugirana igihe n'Imana ari ukujya ahantu uri wenyine nayo. Birumvikana na Yesu yabitanzemo urugero. Uzajya ukenera igihe cyo kuba wenyine n'Imana, ariko kizaba ari agace gato cyane k'umunsi wawe. Buri kintu cyose ukora gishobora guhinduka igihe umarana n'Imana uramutse usabye kukibanamo nawe, kandi ugakomeza kumva iri kumwe nawe. Igitabo cyiza cyanditswe ku buryo bwo kwimenyereza kuvugana n'Imana buri gihe cyitwa The Practice of the Presence of God, kwimenyereza kugendana n'Imana, cyanditswe mu kinyejana cya 17 n'umufurere w'Umufaransa witwaga Lawrence, wari umuboyi mu gikoni cy'ikigo cy'abafurere. Frere Lawrence yivugira ko yari yarize guhindura buri karimo gasanzwe naho kaba ari gato, nko guteka no koza amasahani, kagahinduka igikorwa cyo kuramya Imana no kujyana ubusabane nayo. Muri icyo gitabo avuga ko ibanga ry'ubucuti n'Imana atari uguhindura ibyo ukora, ahubwo ari uguhindura uburyo ubibonamo. Ugatangira gukora ibyo wajyaga wumva wikorera ubwawe, noneho ukajya ubikora ku bw'Imana, waba urya, waba wiyuhagira, ukora, uruhuka cyangwa se ukora isuku. Muri iki gihe twumva ko tugomba kuva mu byo dusanzwemo kugira ngo dushobore kugira igihe cyo kuramya Imana, ariko ibyo ni uko tutigeze twimenyereza kubana nayo igihe cyose. Frere Lawrence yari ageze aho bimworohera kuramya Imana akora imirimo isanzwe, ntabwo yari akeneye kujya mu myiherero idasanzwe kure y'abantu. Icyo ni cyo Imana ishima. Muri Edeni kuramya ntabwo byari iteraniro abantu bajyagamo, yari imyitwarire ya buri gihe. Adamu na Eva bahoraga mu busabane n'Imana. Kubera ko Imana iba iri kumwe nawe buri gihe, nta hantu ushobora kuba hafi y'Imana kuruta aho uri ubu ngubu. Bibiliya iravuga ngo isumba byose kandi iri hose kandi muri byose. Ikindi gitekerezo cyiza Frere Lawrence atwungura ni ukwimenyereza gukora amasengesho magufi ameze nk'ikiganiro uko umunsi ugenda, kuruta kugerageza gufata ibihe birebire by'amasengesho maremare. Kugira ngo ushobore gukomeza gutumbira Imana kandi urinde ibitekerezo byawe kujarajara, nakugira inama yo kudakoresha amagambo menshi usenga, kuko amagambo menshi atuma umutima ukubita hirya no hino. Muri iki kinyejana cyacu aho kujarajara aricyo kiranga benshi, iyi nama imaze imyaka nka 450 yo gusenga mu magambo yoroheje yagirira benshi umumaro. Bibiliya itubwira ko tugomba gusenga ubudatuza. Ibyo byashoboka bite? Bumwe mu buryo bwiza ni uguhwihwisa amasengesho yawe umunsi wose, nk'uko abakristo benshi bagiye babikora mu bihe byose. Ugahitamo interuro yoroshye ushobora kubwira Yesu utagombye kuvuga menshi, nko kuvuga ngo uri kumwe nanjye, cyangwa nakiriye ubuntu bwawe, cyangwa se niwe nishingikirijeho, ndashaka kurushaho kumenya, ndi uwawe, umfashe ngo nkwizere. Ushobora no gukoresha interuro ngufi ukuye mu ijambo ry'Imana. Ku bwanjye kubaho ni Kristo, ntuzansiga njyenyine, uri Imana yanjye. Ugasubiramo iryo sengesho kugeza igihe ihame ryaryo ryinjira mu mutima wawe. Gusa ubanze ugenzure ko intego yawe ari ukubahisha Imana aho kugerageza kuyikoresha ibyo wowe ushaka. Kugendana n'Imana ni ubugenge, ni umuco ushobora kwimenyereza. Nk'uko abacuranzi bakora imyitozo y'amanota ya muzika buri munsi kugira ngo bashobore gucuranga neza, ugomba kwimenyereza gutekereza Imana ibihe bitandukanye by'umunsi. Ugomba gutoza ubwenge bwawe kwibuka Imana kenshi. Mu gutangira ushobora gukenera gushyira ibizajya bikwibutsa kenshi ko Imana iri kumwe nawe buri mwanya. Ushobora gutangira ushyiraho udupapuro umanika aho ubona. Ushobora nko kwandika udupapuro tuvuga ngo Imana iri kumwe nanjye kandi mu ruhande rwanjye ubu ngubu. Abihaye Imana b'Ababenediktine bakoresha inzogera bavuza buri saha ibibutsa gutuza no kuvuga isengesho rya buri saha. Niba ufite isaha cyangwa mobile ifite inzogera, aribyo alarme, nawe ushobora gukora nkabo. Rimwe na rimwe uzajya wumva ko Imana iri kumwe nawe, ubundi ntacyo uzajya wumva. Nukora ibyo byose ari ukwishakira ibidasanzwe, kuko uri kumwe n'Imana waba ntacyo wumvise na busa. Ntabwo duhimbaza Imana ngo twumve tumeze neza, ahubwo tubikora kuko ari byiza. Intego yawe ntabwo ari ukumva ari uko umerewe neza, ahubwo no kwimenyereza gukora wibuka ukuri, kuko Imana ihora iruhande rwawe. Ubwo nibwo buzima bwo kuramya. Icya kabiri, kwimenyereza guhora uyitekerezaho. Ubundi buryo bwo kubaka ubucuti n'Imana ni ugutekereza ijambo ryayo kenshi ku munsi. Ibyo nibyo bita kuza ijambo. Kandi kenshi biri dutera umwete wo guhora dutekereza ku Mana, twibuka uko iteye, ibyo yakoze n'ibyo yavuze. Ntushobora kuba inshuti y'Imana utitoje kumenya ibyo ivuga. Ntushobora gukunda Imana keretse uyizi neza, kandi ntushobora kuyimenya utazi ijambo ryayo. Bibiliya iravuga ngo Imana yajyaga yiyereka Samweli mu ijambo ryayo. None munsi Imana iracyakoresha ubwo buryo. Nubwo udashobora kumara umunsi wose usoma Bibiliya, ushobora kuyitekerezaho kenshi mu munsi, wiyibutsa imirongo wasomye cyangwa se wafashe mu mutwe, kandi ugakomeza ukayuza mu bitekerezo byawe. Kwiyumvira, aribyo meditation, abantu benshi bakunze kwifata nk'ibintu bikomeye, nk'ibintu by'ubwiru byagenewe abantu bihaye Imana bakajya kuba mu bigo byabo n'abandi nkabo. Ariko ubundi kwiyumvira ni ugushyira ibitekerezo byawe hamwe, ni ubuhanga umuntu wese ashobora kwiga kandi akabukoresha ahantu hose. Iyo ukomeza gutekereza ku kibazo ntukivaneho umutima, babyita guhangayika. Iyo ukomeje gutekereza ku ijambo ry'Imana nturikureho umutima, uba urimo kuryiyumvira. Niba ushobora guhangayika, ubwo ushobora no gutekereza ku ijambo ry'Imana. Icyo ukeneye ni uguhindura ibitekerezo byawe, ukabikura ku bibazo byawe, ukabyerekeza ku mirongo ya Bibiliya. Uko urushaho gutekereza ku ijambo ry'Imana, niko ibyo uhangayikira bizagabanuka. Igituma Imana yafataga Yobu na Dawidi nk'inshuti magara ni uko bakundaga ijambo ryayo kuruta ibindi byose, kandi bakaritekerezaho kenshi mu munsi. Yobu yarivugiye ati: amagambo yo mu kanwa kayo yambereye ubutunzi, bundutira ibyo kurya binkwiriye. Dawidi we yaravuze ngo: amategeko yawe nyakunda ubu bugeni, niyo nibwira umunsi ukira. Ahandi yandika ngo: nzibwira ibyo wakoze byose, nzita ku bikomeye wakoze. Inshuti zisangira amabanga, n'Imana izakumenera amabanga yayo nufata akamenyero ko gutekereza ku ijambo ryayo umunsi wose. Imana yahishuriye Aburahamu amabanga yayo, yabikoreye Daniyeli, Pawulo n'abandi bigishwa n'izindi nshuti zayo. Nusoma Bibiliya cyangwa ukumva inyigisho cyangwa ukumva kasete, ntugahite ubyibagirwa ngo wigendere. Ufate akamenyero ko gukomeza gutekereza ku byo wumvise, ukomeze ubigarukeho kenshi. Uko umara igihe utekereza ku byo Imana yavuze, niko uzarushaho gusobanukirwa amabanga y'ubu buzima abantu benshi batajya bamenya. Bibiliya iravuga ngo ubucuti bw'Imana yabugeneye abayubaha, abo bonyine nibo ibwira amabanga yayo. Mu gice gikurikira turarebera hamwe andi mabanga ane yo kubagara ubucuti n'Imana, ariko ntutegereze ejo. Utangire uyu munsi kwimenyereza kuganira n'Imana ubudatuza no gukomeza gutekereza ku ijambo ryayo. Iyo usenga bigufasha kubwira Imana, iyo utekereza ku ijambo ryayo bifasha kukubwira. Byombi birakenewe niba ushaka kuba inshuti y'Imana. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana. Imana irashaka kuba inkoramutima yawe. Umurongo wo gufata mu mutwe. Ubucuti bw'Imana yabugeneye abayubaha. Ikibazo cyo gutekerezaho. Ni iki nakora kugira ngo nibutse gutekereza Imana no kugira ngo mvugane nayo kenshi mu munsi?